yajya gamvuma uko nta kiza nzabona hari ukuntu yambwiraga yamvumye byo nago nabibwira abantu batazajya babikorera abana babo ndavuga ntuwagenda nkiruha muri kare akagezi nubundi ko ntacyo nzimarira data yaramvumye ibyo adukorera nagahoma munwa nubundi ntituzakura ngo tunashake nta muntu uzarenga amateka y'iwacu ngo aze no kuba yanatubaza nuko twitwa ngose mbona mfite umuvumo ndavuga nti rero ibyiza kubera ya magambo papa iya ya magambo data yambwiye noneho naje kujya no muri korali iyo korali rero nacyo nari inyimazemo ikintu cyanyerekaga ko rwose koko nta kiza neze nkabona nta unyumva muri korali narazindukaga nkabo wa mbere bakambyigira imbere abakobwa bakambyigira imbere nkibwiriza nkajya inyuma hari n'igihe nabaga ndi bwatone nk'indirimbo bakanyima mikoro nkavuga ntabantu banyanze ari abakobwa ubundi ubumusore uzabaza betu ko yitwa ninde nkajya kwireba mu birahure biba hariya mu mujyi nareba koko nkabona ndi sogoromo ndi yari ni nta mugabo rwose nzigera mbona mbese ndiheba ariko nagera ahantu nabonaga ndi mubi yewe ni wa musore yavuze ukuri nta muntu wanyiteza rwose ubwo urumva nta muntu najyaga nsuhuza ariko byarandinze byatumye nta muntu untera inda byarandinze kuko nabona ndi mubi na wanyiteza bigatuma ntareba ku ruhande ni Yesu uri kubikora ari kugenda nsiga muturyo ndarya nutuvuta bunyine ndi kugenda nzana gasura burya ibintu nukurya ubwo rero haje umupasiteri kuri urwo rusengero witwa Munezero aravuga ati hari ikintu Imana imbwiye ndashaka gusengera abakobwa bashaka abagabo urumva nge nta adresse nagiraga nari mbese narabungeraga ntago nagiraga homba ndavuga nti nange sinzi uwanshutse naragiye nahise nisanga imbere mu iteraniro ry'abantu magana ngahe ngiye kubona mbona ni njye njyenyine aho ngaho kandi sinari nanakuze nari mfite imyaka 25 aba 40 banga guhaguruka ndavuga nti dore abasore bose ba muri uru rusengero bari kubona mbifuza kandi koko nararebye nsanga nta n'umuntu wambaza nuko nitwa n'ubu rusengero rwose ruri kubona ko ndi kurwifuza n'Imana nunkura aha hantu ubu unshutse ninde koko nimona unkuye muri uru rusengero sinzarugaruka mukundi naje gukorera rero uwo mukire anyemerera kurya aramparira ndarya gafiriti ndatetse ibintu byose n'akanyama ndagura nshaka gapuderi ndipudera utuvuta ndisiga mu kwezi kumwe nahise mbona umuntu mvugisha ariko nkigera kuri ako kazi hari abahungu bazaga kuntuka bati noneho runaka ati yazanye igikecuru uti kinkanyari ibyo rero bigatuma niheba cyane bakantuka mbese bakantuka naje rero kugira amahirwe musore arazana waje kugura mituyu birangira ankunze hajyana nimero yanjye aza kumpamagara ngeza aho icyifuza noneho ukuntu yasaga rero nanjye nago nari kumwangira rwose ariko ambwiza ukuri ko ari umukene ko data uwo munsi naraye nguze ibitenge nangira kugura amasahane n'amasafuriya dekada nahise numva ari mukuri mbese numva ari mukuri numva mbwisha ukuri mbese numvagana mbese no kurya ntago nari nkirya nari nitungiwe n'urwo rukundo rw'uwo musore nabaho nari mbonye umuntu mbwira ko ankunda mu buzima kuri uyu munsi ntago ndi kubebera nsigaye nicarana n'abakomeye ubu uyu munsi mfite icyizere cyo kubaho abakomeye se mwigize muhura aka nawe urakomeye uze ko wa wantumyeho mu minsi yashize koko nari nkwiye no kuba nanakureba no mu maso kuba natinyutse nuko ubu ndi kubona Imana iri kuntegurira ibyiza imbere ndagusuje ukomeje kubana natwe ni ikiganiro inkuru yanjye ndi kumwe na Betty numwe mu bagore navuga ngo bafite ubuhamya bunini bubyibushye cyane bitewe n'ibyacimo ubuhamya bwacu buryo buratwubaka rimwe na rimwe iyo twitwaye neza ari uburyo butwubaka bukatuvana muri buno buzima bukatugeze mu wundi buzima we rero ntabwo bwamusenye uyu munsi turi kumwe kuko yubakitse biracyamugoye ariko arifuza kuva ku ntambwe imwe akagera ku yindi ntambwe kugira ngo abashe kubaho haba ari mu rugo iwe havuka aho yashatse
mu baturanyi mu babanyi ntabwo byigeze bigenda neza ku buryo atigeze abona icyiza cy'umuntu nk'uko aza kubikwibwirira beti ngo ikaze mu kiganiro cyacu manakoze cyane kurumbona ubabaye kandi ntago mbabaye kamera se urabona bitaza kuvamo biravamo iya makuru rwahagana hehe beti ndabanza mbibwire amakuru yanjye ni meza aho mvuka rero na hano bita mu karere ka Rulindo mu majyaruguru nyine mu murenge wa Shyorongi yego akagari na kamuvumo umudugudu ni Ruhanga ariko kuri uyu munsi ndi gukorera mu karere ka Gakenye ndumva ari ibyo uri gukora mu karere ka Gakenye uri umwari mu kazi ndi umwari mu kazi tubwire rero wafutse gute wabahe mu buzima umeze gute beti cyane cyane ubuzima utajya wibagirwa buzima bwa Beti buragoye ariko gusa cyane ndashimira Imana ko bugenda busa n'uburangira ndabanza mbaririmbireho gatoya kugira ngo mumenye ibyanjye neza yego rwose ndavuga Yesu ukiza umuvumo agakiza karande agakiza umwaku ndavuga Yesu we ukiza umuvumo agakiza karande agakiza umwaku yawa Yesu we sinkubeshyera ukiza umuvumo ukiza umwaku akiza umuvumo akakiza umwaku ibyo byakubayeho ibyo byambayeho nabonaga ari umwaku utazamvaho ubwo ngiye gutangira mbabwire mfite ababyeyi bombi ariko mu mivukire twasaga nk'abatabafite namenye ubwenge mbona mama haritswe papa wanjye adufata nabi cyane ntabwo byamuteraga isoni kuzana abagore mu rugo kandi mama ari umugore mukuru ndetse unasezeranye ariko yaje kujya tubwira ko kwihangana bizagira aho bimushyitsa yanga kudusiga yanga kuduta mbese araturwanirira yego kuba tarahukanye cyangwa tujugunyire data ni ukubera urukundo rw'abana ni njye mwana rero w'imfura cyo gihe twari babiri ariko uyu munsi turi batanu mama wanjye yaje kuba muri ubwo buzima kuva 92 data yaje kubyara umwana hanze 94 nibwo yeruye cyane muziko inama haje kuba intambara nyuma yayo hari umubyeyi wari warapfakaye da mama wanjye amugirira impuhwe aravuga ati ntago najya ndya ngo uyu mubyeyi abeho nabi amuzana nk'umuntu aje guha akazi akajya amugirira neza akamuha ibyo kurya byarangije rero amutwaye umugabo barabana barishimisha mu buryo bwose bababaza mama cyane uwo mubyeyi yari afite abana bane data aza kubyariramo n'undi mwana wa gatanu ubwo rero uwo mudamu atwite yajyaga amuririmbira cyane yaba bavuye ku kabari kunywa akaza avuga ati mukanyi nzanye inda yanjye ubwo iyo yabaga azanye inda ye nyine urabyumva twayicwaga n'agahinda bakikora ibintu tureba byari agahinda kuri twebwe ariko twabona mama yihangana bigatuma tutiyahura icyo nacyo ndagishima Imana ko ntagiye mu mugozi nabonaga ariyo nzajya kubera rero ndi umwana mukuru kandi w'umukobwa burya abakobwa bakunda gukunda basi wasaga wabonaga ari njye uharitswe ninjye agahinda karyaga ndeba ibintu adukorera mbese bimbuza gukura ntago naryaga buriya intimba iragenda ikakugwingiza ukagenda mbese ntukure ntukure ndagenda ndagwingira ndwara mu nda kubera agahinda mbese twese agahinda kagiye katugiraho ingaruka kubera papa mama wanjye yarwaye umutwe udakira kubera we nta nubwo anavuga nta n'umuntu aba yanabwira ni ibintu yagiye aceceka bigera aha amera nk'ahapfuye asa naho ataye umutwe aza kurwara uburwayi bukomeye ajya kurwarira ahantu abantu baramwitwarira kubera papa ntiyamwitagaho abantu bitwaga bakarisomatike bajya kumurwaza byabaye ngombwa ko natwe tujyayo icyo gihe urwo rugo rwacu rwahise rutahamo uwo mugore
haraza aba mu rugo bazi ko mama wanjye tuzapfira yo nyine ariko Imana iza kubikora mama wanjye agaruka mu mubiri turongera turataha tuza muri rwa rugo ntago barekanye rero cyo kora mu byamaje kubyara papa yaramuhararutswe ahitazana indi nshuti ubwo urumva baba abadamu babiri bagenda bakuranwa niba umwe yamuhararutswe yazanaga undi wari kwa mubyeyi hari giye azanaga abana ubuyobozi bukaza kubona ari amahano ibintu byacu byari amahano kubona umugabo azanira hundi mugore bakabana mbese abantu munzimwe byateye ubuyobozi kujya buza gutwara uwo mugore ati sanga abana kenshi abaga yataye abana mu nzu yaje nyine ngo mama azaba bare cyane yibwiriza gere mama natwe mbese aratubundikira nkuko inkoko ibundikira amagi bati ntago najugunya abana banjye twagumye muri ubwo buzima hararutswe wa mugore akajyazana n'undi nawe turabana igihe kimwe rero kubera papa wanjye agira amahane abo bagore ntibabaga bazi no kwihangana ubwo yavuga nabo bakavuga akabarimagura akabakubita inkoni zazabarembye bakahukana mama wanjye rero yajyaga akunda kundirimbira indirimbo ngo umugabo ngo ujya kukwanga ngo aturuka ngo ku irembo ngo agakorora acira ngo niko kera babaririmbiraga bagiye gushyingirwa ngo noneho wowe n'ujya umwumva ngo ujye ufata amazi uyajundike nacogora kuvuga ngo uyacire kugira ngo utavuga ikintu yashakaga ni ijwi ryacu yashakishaga ijwi rya mama ngo mbese munyanyagize mama wanjye yari amuzi na nuno munsi ntituzi kumenya ikintu cyamubabaje cyangwa se mbese nta bubitumuziwe yashakaga ijwi rero ngo amukubite akaribura ikintu rero twakoraga twahishaga nk'imihoro tugahisha ibintu bikomeretsa ibyuma kuko akenshi yajaga bishaka ngo adutemagure ubwo bwenge Imana yari yarabuduhaye bwo kugenda duhisha ibyo bintu ubwo iyo yadutangaga tutamwumvishe byabaga ari ibibazo ariko twaba twamwumvishe uko wabaga uryamye twe twaramenye kurara mu myenda kandi se yo tunafite twarabitoraguye nko mu ifumbire by'ibipira umuntu umeze utyo urumva ntago yakwita ku bana igipira ukabuzi kukistoyekamo ubunzi kwirundarunda ku buryo na mbese na metero hari nta ipimo nkirundarunda muri cya gipira ubwo uko yazaga niko twirukaga twabanjije rero kujya ducumbika mu bantu nyine yaradutotezaga tukarara hanze abantu bagezeho baratwinuba tugezeho tumenyera kuba mbese inyamaswa tuba nk'inyamaswa tumenyera kuba hanze ubunzi gutondwaho n'urume ukarara hanze bukagukeraho ukazicuzwa n'izuba ryejo mu gitondo ubwo rero ubuhanzi bwanjye niho bwavuye burya ngo hahangwa wahanzweho niho rero byavuye nkagenda nkaririra nko mu ngarandi akaririmbo kakaza niko kansinzirizaga nkaryama nyine nisetse muri rwa rupira imbeho yose ikansinziriza ejo mu gitondo nkazicuzwa n'izuba nkaririmba umubabaro wanjye ukagenda uyonga ariko nkiyumvamo ko nzaririmba ubu ndi umuhanzi iyi nari nararushye ubwo byaje nyine ndi umwana kuririmba ntazi ko bizagira agaciro mu gihe gisa n'iki ubwo urumva iki gihe urumva kwa papa ntabwo byari bimeze neza ubuzima bwakomeje kukugora gute beti ubuzima bwaragoye cyo kora niga mfite akenge niga nshyizeho umwete nigaga ntakaye niga nta karamu atambese ntiyatwitagaho kubona agakayi twabaga ari ukujya guhumba udushyimbo cyangwa nkumva ahantu habaye ubukwe abantu benshi b'iwacu nabatahiye ubukwe kera wikoreraga agaseke bakaguha uduceri two duceri nitwo naguraga ikayi niga mfite ubwenge mvuga nti nziga mba umukire noneho mama wanjye mukize umwaku mukize intimba data mutera ngeze rero mu mwaka wa kane ndwara igifu kubera agahinda urumva kwiga biranga nkazajya niga byanga nkasibira ariko nkagira intego nakoroherwa nkajya kwiga biba ngombwa ko niga na bwa burwayi mu nda hafata nkajya njya kurara nkajya nitura no hasi abana bakandyamisha ahantu igifu cyandekura nkasubira mu ishuri nuko nize primaire ariko Imana irabikora nza gutsinda ikizamini cya leta
maje kugitsinda rero data yarazi ko nta kiza cyaduturukaho ibyo yari yaranavuze ko yamvumye nta kintu kiza nzabonera munsi y'ijuru so yari yari kuvumye yajyaga mvuma uko nta kiza nzabona hari ukuntu yambwiraga yamvumye byo nago nabibwira abantu batazajya babikorera abana babo yaramvumye ahubwo batazayikorera yarambwiraga nyine ngo yaramvumye uwo muvumo nta umvuze eh ubwo rero nkura nubundi numva ntacyo nzigeza uko data yamvumye nyine ariko ndavuga ni hejuru y'imbaraga z'abantu hejuru yazo mu ijuru hari imana ko twe twaramenye ibintu byo gusenga mama wacu tujyana mu barokore ubwo bakatwigisha ko imana igirira abantu neza tukumva n'ubuhamya natwe twumva imana hari ahantu izadukura ibyo rero byatumaga tutaniyahura ko ni kenshi nagiye mbigambirira n'igihe najyaga iruhande rwa Nyabarongo kandi uburyo umuntu aba yarizinutswe sinzi impamvu ntirohagamo nahitaga numva abarokore baba baratubwiye ko kwiyahura ari icyaha nkavuga nti naburiye ikiza munsi y'ijuru noneho njye no kwa shitani ngiye gushya ako kantu kagatuma ntiroha muri Nyabarongo nkongera nkataha ubwo ariko Imana aje kubikora ndatsinda ngeze mu mashuri rero ndavuga nti iyi ni intangiriro y'umunezero wanjye nyamara ibyari byo byose Imana izangirira neza ntsinze rero segonderi papa ntago yabyishimiye ntago yishimye uko yavuze ko atazandihira ariko abantu baramuseka mu kabari bati runaka bakamugurira amacupa ati ni wowe ufite umwana w'umunyamugisha bacu batsinzwe bituma rero agira ishyaka aravuga ati ni ntarihira uyu mwana ni ntamujyana ku ishuri abantu bazansika ahita kodesha udutsina nanjye njya kwiga gutyo ariko natahiye ayo mafaranga nagiye kwiga mu kigo cy'abamaseri irurindo aya njyanye rero ubwo ngubwo kwishyura minerivare ntiyongeye ubwo natahiye ayinsina uza kurangiza gute amashuri yewe data we ndaje mbibabwire kurangiza kwanjye rero yaje rero ku kujyashuka mama ati tugurishe amasambu neza mbona yayarangije kandi yaba yagurishije yagarukaga ya mafaranga yarayamaze akaza ku ishuri agapfa gutanga dukeya akaduhereza ababikira ntago bagayaga andi yagarukaga yarashize ngeze aho rero ndavuga nti ntago barumuna banjye bazajya gupfa ngo ni amashuri ya beti kwiga reka mbihagarike ahubwo nze nduhane na mama ariko naje kwiyungura ubwenge ndavuga nti n'ubundi amashuri nari niringiye biranze njyewe ndabona ngiye kuzajya kwiyahura kuko nta kiza mbona nteze ndavuga niyungura ubwenge icyo gihe nigaga nyina aho irurindo hari akagezi kitwa abahimba kari mu majyaruguru gasa n'agatemba kazamuka ni akagezi kuzura kagasara ndavuga ntiwagenda nkiruha muri kare akagezi n'ubundi ko ntacyo nzimarira data yaramvumye ibyo adukorera n'agahoma munwa n'ubundi ntituzakura ngo tunashake nta muntu uzarenga amateka y'iwacu ngo aze no kuba yanatubaza n'uko twitwa kucyumva kutazashaka beti navugaga nti bibera iwacu bati numvaga bavuga ngo imfura igenda nkasa avuga nti abantu bose bazajya babona duhuje umwuga mbese nkumva ko nta kiza mbese nta muntu warenga ayo mateka ku buryo n'umusore abashaka ahantu hari amateka meza ese uriya mwana nyina yitwara ate ise bimeze gute buryo abasore babigenderaho nabyo ese uriya muntu ahuye n'ikibazo ni mbese bagira ibintu bagenderaho ngero naravugaga ni data yaradushebeje nta mugabo nzabona nuko nibwiraga ariko ndibwira nti ngiye muri ruri yaruzi n'abankozi icyaha kari akagezi n'abankozi icyaha nahubwo reka niyicisha inzara bajyaga kurya nkajya kwihisha ahantu mara iminsi itatu narya mbona simfuye ndavuga nti rero ngiye kubwira maseri ko ngiye kwiyahura ubwo yari amaze iminsi anyirukana mbwira ati taha ujye gushaka amafaranga kandi nzi ko ntayo nzabona ubwo rero ako kagezi numvaga nyine ntakirohamo njya kubwira maseri ko numva ubuzima bwanjye bugeze ku iherezo yaje kuntega amatwi mubwira ibibazo byanjye ahita yumva atari ibintu byo kwihererana angirira impuhwe anyemerera kwiga ndiga nengeze mu wa kabiri urumva niho nari ngiye kuyacikishiriza mu wa gatatu mbona ndahize mbona rero hari segisiyo yitwa retere mbona ntazayishobora nsaba ikindi kigo njya muri Saint Aloise ngezemo naho rero minerivare byabaye ikibazo data amenye ko natsinze yahise aduta
arigendera ariko ubuyobozi butegeka ko ngomba kujya kwiga haraga katwaragiriye umuntu yaratwituye twarakagurishije njya kwiga Central Royise naho ngezeyo rero Minerval ibuze numva birangoye kubona ari nizeye ko nzakira kubera amashuri noneho akababuze numva gatari ikintu nakiriye numva ngomba kwipfira nabo ndagenda ndatinyuka ndabibabwira cyokora umuyobozi waho ahita ampangirira impuhwe ama kujya nkubura mu kigo hari ibyatsi nkabiharura nabyuka gasa 9 z'ijoro nkatwika ibyo byatsi nkanakubura narangiza nkajya mu ishuri abimfasha umwaka wose naje kugira ikibazo rero arimuka ubwo urumva abandi ntibari bazi byanjye naho rero naje kugira amahirwe mbonana n'umuyobozi ndabimubwira ahuye na maseri wanjye wirurinda arabimubaza aramubwira tuzamenyera umwana narize ngeze mu wa gatandatu agashinga yari yanshakiye karahagarara arambwira atiga ariko uzanyishyura umajije kwiga ubwo rero twaje kugira ikibazo abanyeshuri bambuye ikigo umuyobozi tugeze mu wa gatandatu ntago yanyihanganiye yararetse ndiga ariko anyima diplome mba ndangije kwiga rero naraje nkajya nza nkajya muri rwa rugo data nta kunsuhuza n'ubundi naraje tukajya turara hanze hari ibintu nka bibiri ntazibagirwa nigeze nava ku ishuri ndaza n'ubundi turaza hanze mama yari yaciye ibirere byo kuraraho mu cyaro birarira no kubirera ariko agenda haza iterambere ubwo rero yaratwirukankanaga umwe agacukwe undi agacukwe twakumva yagiye mu nzu tukongera tukisuganya ukareba nk'ahantu wihengeka mama cibirere ibyo birere aragenda arabizana ashyira mu gikoni turyama kuri bya birere bigeze nijoro bya birere birafatwa agatenge twari twiyoroshe rero kaje gushya karagurumana ariko Imana iraturinda ntago two twahiye ikindi kintu nibuka cyaje kunkomeretsa umunsi umwe papa yaraje nababwiye ko yajyaga azagashaka ijwi ryacu ngo turangize noneho sinzi ukuntu akajwi kancitse ndavuga ntari komana ubu tuzahereza hehe yahise afata umuhoro yari twibagiwe kuwuhisha umuhoro yaraje neza no hejuru yanjye agiye kurangiza ngo anteme cyokora ndaceceka atemagura icyumba nararagamo aratema nuko bashyize sima aratema imihoro ya kantemye ngize amahirwe mbona ndamukirutse nti atanyishe icyo gihe ariko nahise mva mu rugo ndomongana ndagenda kuva icyo gera na nyirangiza amashuri nagiye nombomonganira inaha i Kigali nkaza nkajya nko ku mwana twiganye bakazamararukwa naje gukora n'akazi ko mu rugo kubera bwa buzima no kuba ntagira udutege mu nawe ndakabona ndi inyanda akabaranyirukanye nta cyumwe rumpamaze mbese buzima bwanjye bwari bugoye naje rero gukora igitarama nkorerayo 2015 makora nk'amezi angahe naho biba ngombwa ko banyirukana ndongera nsubira muri wa muruho w'iwacu nabwo biranga nza kurindagira i Kigali mpageze mahurira rero n'umuntu nzi wo mu muryango wangirira impuhwe aranjyana hashize iminsi mike rero ku mugabo we twageraga icyo dupfana aravuga ati uyu mukobwa w'iwanyu ntawe nta bene wanyu nshaka iwanjye byabaye ngombwa ko nikorera ivarisi nari mfite ndirukanka muri uyu mujyi ngize amahirwe mpura n'umudamu wakuburaga mu muhanda ngirira impuhwe turabana twabanye ahantu bita ku Gitega tuba mu nzu itagira tuwarete ubwo twariyeranjaga murabyumva nta tuwarete yari irimo yanzu rero twaje kubura ubwishyu umwajyukwe undajyukwe ubuzima bwa Betty buragumya buragorana nza kubana n'umudamu rero wasengaga nawe tumaranye igihe abonye ko nta cyiza abonye ko nize nabuze akazi arambwira ati wa mukobwa ufite umwako ambuza no kujya abana ndarana n'abana n'abana be arambwira tutazansigira abana imyaka y'iwanyu kubera none narinjiye mu bintu byo gusenga mvuga nti ubwo naburiye ibyiza kuri iyi si basireka nisunge Imana numve ko hari ikimvugaho abahanuzi rero bakabeshyera Imana ngira babwiye ngo mfite umwaku ngo mfite umukoshi ngo nakiza nteze ibyo rero byatumaga najya no mu mugozi nkiyahura
umunsi umwe nabigambiriye kwiyahura nagiye hani shiru ahantu bakora ubutayo mahurira n'umubyeyi arambira ati wa mukobwa wikwigirira nabi wikwiyahura imana igufiteho imigambi myiza izakugirira neza kuva icyo gihe irambira ngo nzaguha n'umugabo nabonaga nta n'umugabo nzabona kubera iki muri iyo minsi namenyanye n'umusore ariko ari abahanuzi babikoze baravuga ngo uriya musore ngo nzabana nawe sare turamenyana cyo kora nkabona nyine hari atanyiteza yari mwiza cyane nanabonye n'amafoto oya ntagaruriya ntagaruriya nakweretse n'umusore bari bamfatanyije nawe ngonga imana irababwiye ngo tuzabana aza kubwira abantu rero ati cyabeti ni kibi nta hantu nakinyurana iryo jambo ryarankomerekeje bituma mbwira imana nti imana n'ubundi sinkuvaho ariko abasore bawe uzabijyanira abahungu bawe uzabitwarire njyewe nzagukore ariko uzangirire vuba unyeze vuba unkure ku isi kubera wa muvumo papa wawe numva ngufite nose nararangije mbura akazi nkora akazi ko mu rugo nako kwari uguhembwa ibihumbi 10 nabyo bakabinyambura imyate batumaga se noga batumaga nisiga utuvuta nkasaduka abantu abagore bakancira mu maso nkateka ifiriti ntibatumiye ndyaho nkateka inyama nibo baziyaruriraga rwose mbona mfite umuvumo ndavuga nti rero ibyiza kubera ya magambo papa iya ya magambo data yambwiye noneho naje kujya no muri korali iyo korali rero nacyo nari nyimazemo ikintu cyanyerekaga ko rwose koko nta kiza neze nkabona nta unyumva muri korali narazindukaga nkabo wa mbere bakambyigira imbere abakobwa bakambyigira imbere nkibwiriza nkajya inyuma hari n'igihe nabaga ndi bwatone nk'indirimbo bakanyima mikoro nkavuga nta bantu banyanze ari abakobwa ubundi ubu musore uzabaza beti uko yitwa ninde nkajya kwireba mu birahure biba hariya mu mujyi nareba koko nkabona ndi sogoromo ndiyare ni nta mugabo rwose nzigera mbona mbese ndiheba ariko nagera ahantu nabonaga ndi mubi newe ni wa musore yavuze ukuri nta muntu wanyiteza rwose ubwo urumva nta muntu najyaga nsuhuza ariko byarandinze byatumye nta muntu untera inda byarandinze ko nabana indi mubi na wanyiteza bigatuma ntareba ku ruhande ni Yesu uri kubikora ari kugenda nsiga muturyo ndarya n'utuvuta bunyine ndi kugenda nzana gasura burya ibintu ni ukurya ubwo rero haje umupasiteri kuri urwo rusengero witwa Muneze aravuga ati hari ikintu Imana imbwiye ndashaka gusengera abakobwa bashaka abagabo urumva nge nta adresse nagiraga nari mbese narabungeraga ntago nagiraga homba ndavuga nti nange sinzi uwanshutse naragiye nahise nisanga imbere mu iteraniro ry'abantu 100 ngahe ngiye kubona mbona ni njye njyenyine aho ngaho kandi sinari nanakuze nari mfite imyaka 25 aba 40 banga guhaguruka ndavuga nti dore abasore bose ba muri uru rusengero bari kubona mbifuza kandi koko nararebye nsanga nta n'umuntu wambaza nuko nitwa n'ubu rusengero rwose ruri kubona ko ndi kurwifuza n'Imana nunkura aha hantu ubu unshutse ninde koko nimona unkuye muri uru rusengero sinzarugaruka mukundi nuba arajya bavuga ko nabashatse bose n'Imana yanjye nahise rero mpamvu umuntu ambonera akazi ko mu rugo ndagenda nkorera umukecuru ariko uwo mukecuru yarankoroze mukecuru yangiriye nabi cyane nahamaze rero amezi 3 batanampemba bampembye rimwe barangije baranayanguze umukecuru akajya ndagize inkoni ashaka kuyinkubita ati iki gikobwa gisa gutya kiba kiri kwibambaza ku bahungu banjye kandi abahungu banjye ntibagushaka kuko abana be bankundiraga ko nashobokanye n'uwo mukecuru nta mukozi wahamaraga n'icyumweru ariko kubera data mama wanjye yanyigishije kuruha umukuntu umuntu yihanganira umuruho navuze no kugira ngo nsubire kwa data ndareka uyu mukecuru angaraguza gati wenda n'ubwo bufaranga bazageraho babumi ariko Imana yaje kuntabara naje kubona uwo mukecuru anzengereje mbwira mama ninshakira itike kandi ndi umuntu ukora mu mujyi n'imyate noneho mfite n'imyate nabwira mama nti nyoherereza itike arayishaka arayinyoherereza ngize amahirwe nsanga mu cyaro hari umuntu wabuze umukozi batakana ko kwa runaka ni inyangamugayo ahitamo akazi ko kumucururiza nari nararangije segonderi ikintu rero cyatumaga niheba hari umuntu wandangiye akazi
mu mugi noneho umuntu ajya kumpereza ata nk'umuntu ujya mu wajya mu kazi uwo mudama mbonye kae n'umurokore rwose unayobora ahantu arangura ntagara umuntu nashyira muri butike ng'abantu bagura ngo ndi mubi ngo nago mbese ngo ntago ndi umuntu wajya muri butike ng'abantu bagure ibyo bintu byose by'amagambo ameza cyo nahitaga numva ko nyine nta n'umugabo nzabona ni niba bumugora ndebye akabona ntajya muri butike ngo abantu bagure umusoro uzambaza uko nitwa byibura ngo ncike umuruho w'iwacu azava hehe eh ariko uri mubi ku buryo abantu bavuga gutyo ko ntabyo mbona yebo we icyo giye niko byari bimeze wari mubi nari mubi nari mubi nange naravyiboneraga suri kubiseka ariko nabo ruguri mubi no nari mubi umukobwa utagira utuvuta two kwisiga narogaga ko simbe nabona nicyo nisiga akenshi ukabona mfite inkanyari akuza gahinda ubukuru uyu munsi nuko nta gahinda kenshi nkifite mbese imana yampaye niyo mpano niyo kaje ndaririmba simenye iyo bigiye mbese ito turabona ryaraje abantu bari bazi ko mfite n'imyaka nka 40 kubera umubabaro mbese naragiye no ndanakobana mu maso ubusufite ingahe mfite 32 32 cyo cyari mutoya mbese waje kubona umugabo byaje gucamo eh bwo niho nari ingeze naje gukorera rero uwo mukire anyemerera kurya aramparira ndarya gafiriti ndatetse ibintu byose nakanyama ndagura nshaka gapuderi ndipudera utuvuta ndisiga mu kwezi kumwe nahise mbona umuntu mvugisha ariko nkigera kuri ako kazi hari abahungu bazaga kuntuka bati noneho runaka ati azanye igikecuru tikinkanyari ibyo rero bigatuma niheba cyane bakantuka mbese bakantuka harya nakazi ko mu rugo oya kari akazi ko gucuruza mobile money tigo cash harimo na butike na za essence byose naracuruzaga ariko kuko nari inyangamugayo abantu barankundaga ubwo rero naje kubona umusore araza ariko rero nababwiye ko nsenga Imana yari yarambwiye ko igihe kizagera nkashaka n'umusore w'inzobe niko Imana yari yarambwiye irambwira ati nzaguha umugabo w'inzobe abantu bazareba bakumirwa he naje rero kugira amahirwe umusore arazana waje kugura mituyu birangira ankunze hajyana nimero yanjye aza kumpamagara ngeza aho icyifuzo noneho ukuntu yasaga rero nanjye nago nari kumwangira rwose ariko ambwiza ukuri ko ari umukene arambwira ati nabaga mu Bugande igishoro cyose najyanye baranyibye n'isambi wacu bari barampaye niyo nagurishije ngezeyo nyishinda shyira mu bucuruzi babagande baranyiba ubukunde bampagaze ndisakina ndavuga ni nakibaso icyo mfa nuko mbonye umuntu uvuga ko mbese unyitashere wumva guza mwitungira wowe eh navugaga oya mwitungira se nange ntago ntago ubuzima abantu babiri nago tuzabura icyo turya yego eh ni kandi utari mu bicu cyangwa data uwo munsi naraye nguze ibitenge naraye nguze ibitenge nangira kugura amasahane n'amasafuriya mbeka ndatangira gusaba urukundo bikada nahise numva ari mukuri mbese numva ari mukuri numva mbwisha ukuri mbese numvagana mbese no kurya ntago nari nkirya nari nitungiwe n'urwo rukundo rw'uwo musore nabaho nari mbonye umuntu mbwira ko nkunda mu buzima mu buzima ubwo rero ukeneye umuntu ukubwira ko agukunda akampa keya akaguha keya nubwo yaba atari umugabo wawe nubwo yatari umukunzi akakubwira ko agukunda beti kuko wabwiye cyane kuri mubi mwiza ubwo nyine nashakaga kwerekeza mu by'urugo ntago usobanu bose ntago wenda baburaga ariko nashakaga umuntu mbwira ko twakubakana nirinzi rero ko mu rugo hazaba umunezero mbese nkibagirwa bimwe by'iwacu noneho ngize amahirwe amurwo rukundo dupanga ibyo kubana nta no kwipimisha ntago icyo gihe yari twe twakabigeraho ariko nese ngura nese nizera ko ibyo ambwiye ari ukuri ndagura ibintu ntangira kugenda ngura igikombe isafuriya nizeye ko atazambeshya ubwo rero twaje gupanga ubwo bukwe rwihishwa tugenda tubipanga igihe kiza kugera mujyana iwacu ariko nasanze n'ubundi yari umusore wirwa iwacu we yaranze ariko njye ntamuzi mugejeje mu rugo rero urumva ntago babyakiye neza kuko iwabo ni mu bakene
noneho wenda nk'umukobwa wize bari bazi ko wenda umuntu ashobora kuza kuruwe n'amashuri nkashaka wenda umuntu nakomeye baza kumenya ko ntanzagira ndese na n'agasambu ya kariye urumva byabaye ibibazo ariko urukundo mbese mwizi namwiziritseho ravuga nti babyanga abantu barabinyangiye baturarindagiye ugiye kubana na mayibobo ariko ndavuga nti ibyo ntago bibareba icyo mfa nuko nabonye umuntu nkunda tuzarya ubusa nubundi wacu wenda hari ibintu ariko twararaga hanze naba yambwiye kwa nkunda wenda nzararira ibyo ngibyo twaje rero gupanga ubukwe bwa gikene kuko twebwe nta n'imodoka byo ntago byabayeho ndagiye kuri moto abantu baranseka bara iye agatimba ko najyaga ngera kudutimba hariya mu mugi nkabwira imana nti mana mbonye ndi mu bikoko mvuye kwireba muri miruwari ariko wijijishije mana ukanyambika kari agatimba nkahagarara nkakitegereza ara mu mugi ahantu bakodesha narahagararaga nkisa nkabona imana wana nzakavemo nipfire ari uzabo nkore ikintu gikomeye kuko abantu benshi bavuga ko nta kiza nteze hari umukobwa duturanye yaravuze ngo abantu yari yarasabwe aratangira ntumati ibintu bisa nka beti ntibizangerere mu bukwe ariko ndashima imana ko yabumpaye ubwo bukwe nibyo cyatumye rero mbwira imana ni nunyambika gatimba mana wende isi yose izabimenya mba naje hano kuri televiziyo kubw'isezerano ry'Imana. Imana izamenya ko naba abantu bose bazamenya ko Imana ibasha guha abantu birabura abagabo. Imana rero yaje kubikora nkuru ubwo bukwe ariko nyuma y'icyumweru. Nyuma y'icyumweru kimwe twe twakodesheje inzu tuzayimaramo icyumweru umugabo yambwiye ati Kigali niho nzi gushakishiriza niho tuzajya. Noneho yanzu rero icyumweru kimwe twe twabuze amafaranga yatwimura ngo atuzane i Kigali biratuyobera abantu bati wa mugabo wadukodesheje aratangira aradusebye tubona rero nta bundi buhungiro ikintu twahise dukora bishyimba abantu badutwereye amasaka igitanda twarabitanze nabyo kubona abakiriya byari bigoye twajyaga kubashaka kure tugira ngo twange igisebo ubwo Imana yarabikoze cyokora tubona tugurira tuza i Kigali. I Kigali rero ni isi yatuboneye. Twaraje tujya mu nzu ya 18. Twayishyuye ukwezi kumwe. Nyuma y'uko kwezi turayabura. Ariko twari dufite isezerano tugipanga ubukwe, twagiye dusenga Imana itubwira ko izatwigisha. Tuziga ishuri ry'ubukene rikomeye wabihanuraga yaranarize icyo gihe abona ubukene n'ubutindi tuzagira aravuga Imana iratubwira ngo nzabambaretse akanya gatoya ariko nzabagaruka ho mbafite impuhwe nyinshi urumva nari nkibitse isezerano ko tuzaba abakene ndavuga nta ariko birashoboka ko ari umugabo wanjye uzakena njyewe reka utakagacira abantu banhwereye nkapange nkateke resitora ubwo azicara nge mutunga kugeza igihe Imana izamuhera akazi simenye ko tuzakubitwana ahubwo akagaceri kanjye nkagaburira abanyonzi bo kumurindi bakaza bakikopesha bararya birangira tubuze n'icyo kurya nyuma rero y'amezi ane batangiye kutwirukana mu nzu nyirinza aratubwira ati kwishyura byarabananiye mumvire mu nzu umugabo yajyaga gushaka akazi k'ikiyede akakabura akirwa azenguruka ku mashansiye akakabura nkajya kumva nkumva nka saa tanu aradonze aragarutse nabaga nikingiranye nyine ngira ngo banyiri inzu batambona mwumva araje tukaririra mu nzu hakabura uhoza undi ubwo udutelefoni twe twaratujyanye mu isoko hari niyo baduhaye icyarindwi icyo twapfaga nuko twabona ikintu turara turiye kandi urumva twari abageni noneho mfite ninda inda y'ameza ngahe ubwo rero Imana yaje kudukomeza ntitwatandukana igihe cyajyaga kigera nkamubwira nti tukicara tuti umwe yigira ukwe undi yigira ukwe ntibiragaragara ko beti ntera umwako ukuntu usa reba ukuntu majije kumera nta pantaro yari ikimukwira urumva n'imyenda noneho imwe twe twarayigurishije asigaranye hari agapantaro kamwe inkweto yaracimbutse ikavoma ibizi wasangaga mbese agenda inkweto yagiyemo amazi sinzi niba mwaba mubizi wakuramo ukuntu bigenda namwe murabyumva nkareba uwo musore ukuntu yabaye yarakonkobotse
kumureba byonyine nirwaga ndarira amarira yari yaratwishe noneho gutandukana biratunanira igihe rero cyaje kugera ndamubwira nti dushake uburyo bwo kuba tujye kwiyahura twipfire no yari mugira iyo nama noneho ndamubwira nti numvishe abarokore bavuga ngo harukuntu babwiza Imana ukuri ngigakora nta hantu wambwira twajya kwiyahurira ubwo Imana wenda ikadusanga yo njya numva ngo ijya yohereza n'ibikoko bikaturira yo ko twarangiye nta kiza duteze urumva dufite ninda ntacyo kurya munsi warashiraga karige nibirishize tutarashyira ikintu ku munwa isereri yajyaga imfata nkikubita hasi mbona rero nta kiza duteze yandangiye rero hano ngo yajyaga akorera ubutayu ari umusore ahantu bita mu Kagarama hakurya hari ishyamba ririmo icyobo kinini icyo cyobo rero twakigezemo nka saa tanu z'ijoro tukigezemo rero dusanga cyuzuye amazi tubura uko tukijyamo twaraje rero dusasa agatenge nari mfite turyama mu mabuye ahari mu ishyamba Imana yo mu ijuru cyakora yaduhaye ibitotsi urumva namenye kurara hanze bya bitotsi byaragiye biradufata twicujwe n'izuba ubwo ngo turi ba bantu baje kwiyahura ariko tuvuga tuti twiyahuriye imbere y'Imana hari wenda izohereza umuntu atugirira impuhwe adukure ajye kudukodeshereza nibwo twiyumvishaga nk'ejo rero twagiye kubona tubona abandi bantu baje gusenga twinjirana muri wa mwobo turasengana dutegereza ko hari n'ikintu Imana yatubwira byibura ngo ivuge iti ndabazi turaheba bo baritahiye dusigara muri wa mwobo wa mwobo rero twawurayemo nk'ejo tubona ntidupfuye arambwira ati nyamara wasubira iwacu wenda nareba ukuntu mbatekera umutwe bakagira utuntu bampa two guteka yaragiye ansiga ku nshuti ye aragenda ajya iwabo ubwo kuvugana kw'abagari uguhana igihe ati tuzahurira hana umunsi uyu n'uyu yanjyanye ahantu mu bageni uri umuntu ushonje arya kubi bimwe abantu bavuga ngo barya cyane n'inzara hahantu rero kubera batekaga nk'uturayi nkumva batundekera urabona nabaga narya nk'ibiro bitatu by'ibirayi nkabirangiza buri inzara ni ikintu kibi cyane hahantu rero naho inzara yarahankubitiye ariko isaha twavuganye nagera duhurira ku murindi nsanga cyakora abonye utuntu two kurya hahantu rero baje kutwirukana baje kutwirukana twaje guteka twa tuntu yarakuye mu cyaro turashira abantu baratwirukana batwirukanye umugabo urumva yabuze ahantu anjyana aza gutekereza indi nshuti ye ituye aho igasoge araza nsigayo ariko ku murindi bari barapanze amasengesho y'icyumweru turavugana tuti wowe genda ushake ahuba nanjye ndagenda mbe njye ku murindi bazajya bajya ku muri ayo masengesho nyirirwemo noneho nimugoroba ndare muri toilette zari ku murindi ubwo tuza ariko kubona ba bantu bazatuvamo bakabibwira mu cyaro anshira umugana arambwira ngo ingwe y'iwanyu ikurya ikurundarunda twabuze ahantu dusiga ibintu urumva dukoreshe tumwe nashyingiranwe nari nkidufite byaje kurangira anjyanye hahantu tubabwiza ukuri urumva banyemerera kuncumbikira nawe aza ngo za gikondo mu nshuti ze urumva urugo rusenyukiye mu rundi ariko kuhaba nk'umugore n'umugabo n'umugore n'umugabo waho tubona ntago byakunda kuko nab'inzu yabo yari ntoya baje kunshyira rero mu gasaro bari bafite nimwo nararaga umwana waho rero mutoya byari igihe cyegereye Noheli ko nashatse mu kwa munani 2016 muri za Noheli rero byari bikaze kuri twebwe ubwo rero umwana waho rero yaje kusanga nari ndibwira icyo nakora nabuze ikintu nakora nibaza iby'urugo rwanjye nibaza iby'urushako rwanjye mbona koko naravumwe ndi kubitekereza umwana ari gukobagana ndamukabukira nti ibyo urakora ni ibiki umwana andwara inzika gacya azanyegera nkubita igipfunsi muri yanda y'amezi ane no buri yo wanashonje inda y'utwite niyiza imbere inda yanjye yabaga iri imbere cyane wagira ngo nimvutsi kandi nta mbese ari inzara numva nari nanutse cyane akada nyine karifoye yakubisemo ingume sinzi ahantu nabyumviye arambwira ngo nk'iki cyaje hano kumara iki icyo gihe ndabyibuka narize amarira menshi ntigeze ndira ndavuga ni koko wa muvumo wa data warankurikiranye kugeza ubwo umwana mutoya w'imyaka itatu ambwiza ukuri akanankubita n'uwiteka koko warantaye urandeka ngeze aho naho nkubitwa n'abana
nagize ngo ntacyo mbaye naje cyokora kumva norohewe ngira ngo ntacyo mbaye nyuma y'umunsi umwe naje kuvira kuri yanda ubwo umugabo wanjye yagiye gucumbika handi hantu nanjye ubwo ndi muri urwo rugo cyokora uwo munsi yari yahavuye uwo mwana kimubona ahita amubwira ati Kalisa umugore wawe namukubise urumva bese twari tumeze si nta bwenge twari dufite umuntu wese yadukoraga ibyo ashatse kubona n'umwana w'imyaka itatu dukubita ankubita umugabo ntago yabihaye agaciro ubwo twaraganiye twarahuraga tukarira nta kintu cyo kuvuga twari dufite nkamubwira ntigendere nange ngende wenda hani imana izabyemerera tuzongera guhura birashoboka ko ntera umwaku nkaba naraguteye umwaku igendera wenda uzabona umugore uzakumwakura imana nibyemera iyinda wenda nzayibyara umugabo akambwira ati twasezeranye kubana karamata ntago nagusiga yaje rero kuma amafaranga dufaranga yarazanye numva ni nk'igihumbi cyangwa bibiri ntago mbyibuka neza arongera yisubirira hahandi aho ngaho yari yaragiye gucumbika ubwo yaravuga ati wenda imana nibyemera nzabona wenda udufaranga tw'inzu nubwo yabi ya bitanu nzaza tuyijyemo ariko wihangane yaragiye rero ngeze aho numva biranguye fata inzira ku murindi ndirukanka mvuga nti ndagiye umugabo noneho nta kiza tuza guhurira mu mayira duhuye turakurubana rankurubana njyana hano mu gashyamba turongera turasezerana bundi bushya arambira ati hangane rwose humura imana tubwiye ko izatugirira neza ego muri uwo mugoroba rero yaritahiye ubwo nahise mvira kuri yanda nk'ejo ariko umwana yaranjijuye mpaye isomo yarambwiye ati nk'iki kiramara iki hano kuko mbona ndi ikivume cyaje no kubatera impagarara mpita niyungura ubwenge nsanga mfite ibitenge nashyingiranwe nsanga amasafuriya ndacyaye afite n'uduteremusi nari nkidufite ndavuga nti ibi bintu wabigurisha ntago nabona amafaranga y'inzu mbwira wa mubyeyi wo muri urwo rugo ntinshakira abakiriya abakiriya rero yaje kubanshakira isafuri y'abampa igihumbi nka yemera ibisorori yari yanyemereye bitana mpa bine ni nacyo yazane igitenge nari mfite ntarambara umuntu arambwira ati ndaguha umunani ngo uhagashambure tubemo ni rwose nta kibazo byarangiye y'amafaranga nakira ari 6500 mwejo mbona naviriye kunda mpita njya kwa muganga ngezeyo bati mada wabaye gutya uri heye byabaye ngombwa ko banyiruka nka namba ngeze kubashinwa ubwo kandi umugabo nta telefoni tugira ngo amenye ko nagiye no mu bitaro naragiye maramo nk'icyumweru umugabo wanjye ataramenya ko ndi mu bitaro nyuma rero yaje kubimenya ko ndi mu bitaro aje yaje ubwanwa bwaramwereyeho mu bitaro nta wanjye muriraga turebanye mu bitaro turarira iyo umuntu rero ari ku ishuri n'umuntu yagiraga ubuntu ntabwa kugirira nabaga ndi kumwe n'abadamu bari kurya bakanabimena nagiremo n'umuturyo nk'abarebesha ijisho ngo ndebe ko bangirira impuhwe umuntu tukaba turyamanye ku gitanda arimo arambwira ibitangaza by'imana bazi ko nta muntu ungemurira ariko nta wampaga ibiryo ariko imana yaje kubikora wa mugabo wanjye hageze bamubwira ko hari umutubura twari kujya kuyigura muri farumasi uwo muti arawushakisha urumva n'utwari dusigaye noneho aradutanga birangira rero mutawubonye ndoroherwa twatashye tujya muri ka kazu naguranye igitenge nyuma yaho rero ubuzima bwagumye gukomera tukabona noneho tutazanabyara n'umwana muzima cyokora nkakunda kuba imbere y'Imana waje kubyara se umugabo muza kubana ubuzima burakomeza naje kubyara ariko kubera gusonza ntago nabyaye nk'uko abandi babyara naje kugira ibibazo nkajya nyine nitura no hasi baje kukubaga baje kumbaga ngo ari ko ameze neza umwana ari abana babiri mfite abana babiri umugabo uyu munsi bimeze gute waje no kubona n'akazi kubwarimo akazi kanjye hano katurutse rero muri covid nibwo nabyaye umwana wa kabiri hanyuma rero hano nabaga mu nzu umuntu yari yara umukirisitu yari yarantije kuko bansohoye mu nzu muri kiriya gihe cya covid umugabo abona nta handi agomba kunjyana ajya anshyira nyina
Mama wawe ni umuntu wa mukazu gato ibyo byose ntago karengeje amabati 10 gafite utwumba tubiri aduha kamwe na wajya mu kandi ako kumba nta nubwo kajyaga makamatora mfite kwabaga ari ukujya hejuru ukuntu ubwo rero byaje kurangira umukecuru atwinubye umukecuru bese arangaragura cyane umugabo wanjye abuze ukuntu abigenza yizira ikigara nsigana na nyina nyina arangaragura nkateka ibijya kanga kubirya akihambira ibintu munda akajya ku muharuro akabwira abantu tumukazana wanjye aranyishe arateka ibirya kanyima agahamagara umugabo wanjye hari Kigali ati Karisa umugore washatse ntago ari umugore atazana yajya mu bagabo atata hasasi tazijoro umugabo wanjye akampamagara mbese antonomera ati waraye hehe najya kwisobanura uruvu baga bamuhaye ibisobanuro umugabo wanjye bituma mpinduka umugabo wanjye aranyanga nagerageza kumwibutsa ibihe bibi twanyuranyemo ntabashe kunyumva wa mutima wo kwiyahura numva ungarutsemo umunsi umwe mbona biranyobeye mpamagara wa muyobozi w'ikigo urumva imyaka 9 yari ishize ndi umushomeri nta muntu numwe wabonaga ko nize nabyure wasangaga abantu babintukira ati dere cyagikobwa cyo kwa Imana igira kikivume abandi barize babonye akazi byatumaga rero ngenda mbebera nashaka ko abantu banambona naje rero guhamagara deregiteri muyobozi wanjye wa Centralize ndamuhamagara ndamubwira nti urupfu mfuye warukweka arambaza ati witwa nde nitwa Mukamukesha Beatrice ndakwinginze umpa amahirwe ya kabiri kuko ya mbere yanze arambwira ati nkufashe iki ni uyu munsi tuvugana mbikiye diplome yimaranye imyaka 9 n'ubu tuvugana ku musozi ndi igitaramo mabukwaranyishe abakazana be baranyishe n'umugabo wacatse yarampindutse ndakwinginze ngirira impuhwe kuko numvisha abandi bari kudepoza amafaranga nkurimo yo ntago nzigera nyakwishyura ntacyo mfite cyo kukwishyura kuko ntago naba mbana na mabukwe ngo mbona yo nkwishyura urumva ko narindagiye nuko arambwira tuzaze tuganire ngezeyo rero angirira impuhwe angirira impuhwe abona ni nkanyari abona ndasa umweru mu maso natufuta ntaki najyaga ngenda n'ibirenge nitwa ngo narize bise nari igitaramo n'ababyeyi birwa iwacu babujije abana kwiga bati runaka ko yize byamumariye iki abantu babujije abana kwiga ku bwanjye ngo nta kintu kwiga byamariye ariko deregiteri yangiriye impuhwe ampereza diplome arayisengera arambwira ati genda ugendane n'Imana urumva umuntu umaze imyaka 9 nta naheruka ikayi ntazi na kwigana narinaribagiwe ko nize ariko uwo muri uwo wamaba uko no kungaraguza gati byatumye nibuka ko nize bituma mpamagara ku kigo ndababwira umuyobozi rero yarambwiye ati genda udepose hasigaye nsigarana ikibazo cy'ukuntu umuntu wamaze imyaka na bonjuru nago nari nkiyibuka urumva ubwonko bwanjye bwariho umugese w'ubukene n'ubutindi nago kwibuka ko nize no koga mbese ni ukwihungura nta tuvuta ntaki nta byo kwibuka ngo ejo hanjye hameze gutya burya umuntu atekereza kuko yariye nabaga hari meze nk'inama nibyo twigisha abana bati ikiremwa muntu gitandukanye n'inyamaswa hari nizo nicyo gikanarindimo nagutekereje ejo reka da waje kubona akazi byaje gucamo ubuzima burakomeza naje rero ku depose ndana depose baravuga bati turadeporeza kuri online ibyo sinari nzi iyo bigana ariko abantu kubera bari bamfite iyi impuhwe barandeporeza asigaye nsigarana ikibazo cy'ibizame ariko ntiri ibitabo ndiga ndihugura ngize amahirwe baravuga bati ntago dukoresha ibizami ahubwo turareba amanota umuntu yagiye agira kubu nagize amahirwe yo kujya muri kaminuza kubera ntishyu y'ikigo ayo mahirwe ndayabura ayo mahirwe narayabuze ubwo rero ba amanota nari mfite meza bahise rero bamfatira kuri ya manota meza ariko Imana yantabaye mabukomereye nabi nari ndi mu mushinga uvuga ngo ngiye gufata abana mbaheke mbashorere nti iyo nzagwa nzagwana nabo mu gihe ndi gutekereza ibyo bintu numva abantu barampamagaye ngo nabonye akazi mu karere ka Gakenke Imana ibinkijije uwo mwakubukene
Imane ibiramwakuye naringeze mu gihe mbese umuryango nkorera inama naringeze mu gihe baza bakarara abantu kabasinze ngo naje gutera umwaka umuryango naregera umugabo ntabashe kunyumva namubwira nti ngwinuke muri kibazo cyanjye na mama wawe yaza kiyumvira mama we akambwira ngo niba kubana na mama byarakunaniye tora ibintu giwanyu nibaza ukuntu ndafata abana babiri nkasubira iwacu bikanshanga ubwo igihe rero nibwiraga kujya komongana nibwo Imana yantabaye ngiye kumva numva Yesu arantabaye nyuma y'imyaka 9 ndi umushomeri no koga ntakibyibuka nibuka ko ntize nize Imana irantabara mbona akazi iragutabara ubona akazi Beti amafaranga ya mbere ukiyebona wakoze iki byemeze gute ubwo rero harahandi ngiye kugera kwenda akaba ariho dusoreza namaje rero kugera muri ako kazi mugabo aramperekeza ariko yari yaranyanze nta gatima nta kwibuka ko ndi umugore nta kungisha inama bise yari yaranyanze mbese urwanga runyereka noneho ariko aramperekeza njyana ahantu kure hari ahantu mu gakenye bampaye bita rukore ya kabiri tugezeyo dusangana ahantu hakonja asiga nsezeyeho arambwira ati nge ntago nzagaruka ahangaha ati keretse ni numva ku mwana arwaye uri nko mu bitaro nibwo nzaza nka kugeraho ndavuga ntigendere mfa kuba Imana yampaye akazi abana banye nzabatunga ibigaragara byo waranyanze ku buryo mama we yari yaramubujije ko mugaburira ubu nari mparikanye na mabukwe mabukwe akamugeza aho ibiryo ibyanjye akabyanga twari tugeze ahantu hakomeye cyane ndavuga nti mbonye Imana itwitandukanyiriza igendere n'ushaka kunsanga uzansange n'utabishaka nyine ubwo nibyo ngibyo mfa kuba Imana yampaye akazi iki ni kigaragara ko Imana ibanye nanjye ubwo rero namajije nyuma y'icyumweru yagiye yaragiye ngiye kumva namushaka kuri telefoni ibyo byose umugabo yaranyanze wende yashatse undi mugore kumba ari muri gereza yebo we biranyobera mbura uko mbigenza nta nitike nari mfite nagomba kumanuka umusozi witwa Kabuye uri ruguru iriya ahantu bita mu gakenye ndawumanuka ndaza njya kureba ukuntu bimeze umuryango wumvishe ko yafunzwe barishima ka gasambu bari baratwongeye bahise bakisubiza udutoki twarimo baratema barangije ntibanambwira ko umugabo wanjye afunze kandi bo babizi na ndaza rero nza kumushaka muri za gereza z'i Kigali nza kumubona ariko mbere yaho gato najyaga ndota afungwa namubwira nti wa mugabo wanjye we narose ufungwa kandi yarabizi ko iyo mpano nyigira yo kuba narota akambwira rimwe ndamuhamagara nti ugiye gufunga ugiye kujya muri gereza arambwira ati kupa telefone ngahohereza Imana icyubahiro yuko ibyo yakweretse bisohoye ubwo mbese ari mbese ni nko kusinzi uko yabigenzaga nyine n'ukunyereka ko nta gaciro ndamubwira ni nyamara wagarukira aho ugeze nyuma yaho ndamubwira nti rero nyamara biri guhora biza kugiye gufunga arambwira ngo nindya muri gereza ntuzanyirukeho ngiye kumva rero numva ngo umugabo wanjye ari muri gereza ariko ntago rya jambo yambwiye naryumve ko yigeze yankura aho umwaku yemera kunkunda nabyo nahise mbyibuka nuko ndamushakisha ndamugemurira ibyo nsabye byose ndabikora mwirukaho ubwo urumva amafaranga ya mbere urebye yatikiriye mu ngendo kujya kumushakisha n'uyu munsi umugabo wacyari muri gereza aracyari muri gereza nubwo akubwiye amagambo we warakomeje uramureba uramusura muri gereza ndamusura ibyo ntabwo bikorwa na buri muntu wese bikorwa n'umuntu w'umunyembaraga nkawe wabwiye ko utera umwaku wabwiye ko ntacyo uzi Maria bakubwiye ko ntacyo uzavamo uyu munsi ubonye akazi kubw'Imana kandi Imana wiringiye wiyahuye inshuro nyinshi cyane kubiranga ntiwakwiyahura kuguko hari umugambi Imana yari gufiteho uyu munsi ufite icyizere cyo kubaho ubu umuntu wambwira ko ngiye gupfa twatongana ubu ndi kubona ejo hanjye ari heza cyane ubu uyu munsi natangiye kuza kuri televiziyo ubu abantu baba bashaka kuntega amatwi mba ndababwira ukuntu Imana yankijije umwaka nyuma y'imyaka 9 abantu bashaka kubyumva abantu buvaga barigiye ubusa ndi kubakomeza kuri uyu munsi ntago ndi kubebera nsigaye nicarana n'abakomeye ubu uyu munsi mfite icyizere cyo kubaho abakomeye se mwigize muhura aka nawe urakomeye bise ko wa wantumyeho mu minsi yashize
koko nari nkwiye no kuba nanakureba no mu maso kuba natinyutse nuko ubu ndi kubona Imana iri kuntegurira ibyiza imbere ntago mbere ntago ari no kumenya mwese giye warunzi Beti najyaga nkumva ku makuru mu makuru mu makuru nuse waje ku televiziyo abantu bagiye kukureba ari benshi cyane ubifata gutunuva umeze ute gusa nta kintu kiza nko kuba mbese hari ni nko kuba umusitari oya kuba abantu bandeba bakaba bumva ibyo bintu bakambwira bati Beti uradukomeje abantu bakambwira tubuhamya bwawe buradukomeje ibyo nabyo numva hari indi ntera binteruye mbese mba numva hari ahantu bingejeje havuga nti burya bwose Imana yari imbitse mu muti ahubwo sinabimenye buriya rero hari igihe tube dushaka kwigirira nabi ahubwo umuhamagaro mbese Imana yatugenyemo ni utugerageza igibona ibyo byose rero Beti ukibuka byandi bakubwiraga ngo papa yarakuvumye koko yarakuvumye urabyibuka bakakubwira kutera umwaku bakakubwira kuri mubi nawe wakwireba ukabona kuri mubi ibyo byose ibona bisa naho biri gucogora uyu munsi uri kuri televiziyo abantu bakureba abantu kuvugisha wumva uhamye bwawe wumva umeze gute muri wowe umunezero umunezero ubu niyo mpamvu ndi guhanga izindi ndirimbo nyinshi natangiye gusohora n'indirimbo ndavuga nti ngomba kubwira abantu yuko Yesu akiza umwako kugera kure siko gupfa mugihe nashakaga kwigirira nabi nyamara imbere yanjye hari heza ntabizi ubwo mba ndabwira abantu ni nimwirakarire nimwigirire nabi ibyo munyuramo nibyo bizabahesha ibyiza ubundi gushimira Imana ahubwo ibigeragezo byanjye bubingejeje kure kubona ageze ahangaha n'ubuntu bwa Yesu ubundi kubona ko ndi uw'umumaro hari abantu bazakomera ntago rero ari njye waciye muri ibyo njyenyine hari n'abandi bafite kwiheba ariko ndabakomeza kandi mbwira ababyeyi bagenzi banjye mu muruhu uzaruhu uzirinde guta umwana ubu kuri uyu munsi mama wanjye kuba mvuga gutyo nuko atadutetwa twaranapfuye ndabwira ababyeyi ngo nubwo umugabo yakunanira uzarwane ku mwana kuko umwana ni imari ubu kuri uyu munsi mama wanjye yumva ngo nageze kuri televiziyo akishima ati Imana yajyaga imbwira ko izampera umugisha ku bana banjye none koko byatangiye kubaho ubu abantu bakijijwe ku bwanjye ni benshi bari kuvuga ati dushaka gukurikira Imana ya Beti Imana yamuhaye akazi twese tumubona ari iciro ry'imigana abana na nyirabukwe Beti reka nkubwire kudatera umwaku rwose uyu munsi aho ugeze ni Imana yawe kandi Imana wizeye benshi bamenye inkuru yawe uburyo washatse kwiyahura uburyo abantu bakwanze uburyo umugabo yakwanze kandi waramubayeho mu gihe kinini cyane uburyo nyoko bukwe nawe byagenze gutyo akakwanga uburyo famiye nayo yakwanze uburyo papa wawe yakuvumye uburyo wabwirwaga ko utera umwaku ukagira abantu bakakubwira kuri mubi utahabwa akazi n'ibindi bitandukanye uburyo wize ukabura diplome yawe kuko buze amafaranga yo kujya kuyizana uburyo wagomba kujya muri kaminuza ntiwabasha kujyayo wabonye buruse yawe kuko utabonye kubona diplome yawe ibyo ni ibintu bikomeye cyane waciyemo uyu munsi ufite icyizere cyo kubaho mu gihe gito cyane umaze ubonye akazi muri no covid umva ni muri covid yabonye akazi ariko ufite ibyiringiro ufite kubaho ufite kubaka abandi wizeye Imana yawe mureke twebwe turi kureba kino kiganiro tubere umugisha Beti iyo mana yizeye ntiyongeye kuvuga ko yamutengushye ushobora kuba uri ahantu runaka niba wumva umutima ushobora kuba wagukoresha ni ugukoresha Beti nubwo amwohereza 10,000 nubwo amwohereza 5,000 20,000 wamutetesheje uko 100,000 wamutetesheje uko 500,000 agaseka ibyo atigeze aseka ibaze kuvura umwana muto cyane uruhinjuru urindushye kugeza akakanya kuri we ayo mafaranga wita ko ari make we numurengera no kuri pe reka dushyira nimero de telefone zawe uwifuza kuba yakweza amafaranga kuri mobile money uzagaruka n'utubwira uti Gerard uzi ko nabonye aya mafaranga uzi ko Imana yampaye umugisha uzi ko uyu munsi ndiho uzi ko uyu munsi nakirara ku mashara uzi ko uyu munsi sige ntambuka bakanyita ko ndi umuntu noneho ibingibi twabikora rero tubikwiye ku mutima kandi turabizi ko bizagenda neza Beti ni ukuri icyambere cyo wumve ko uwo muvumo papa wawe yakuvumye uwo ntago ushaka gukora
Imana niyo yonyine ishobora kukuvuma ukarangira. Kandi Imana yacu igira impuhwe ntiduterana kabone nubwo twakosa bingana gute. Imana yatugarukira. Beti ibi byiza ukomeze ukomere ukomeze abandi. Ibi byiza kuri mwese ni inkuru yanjye. Wibuke gufasha Beti. Wibuke kohereza mobile money Beti. Nguko Beti turi kumwe.